bafashe Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Akanya gato nshima Imana. Tumva izishimwe turi kuririmba iyi ndirimbo. Ino dushimana Imana shakati. Ese ashimwe. Ndashaka kubaza abantu baba bari muri iri teraniro, baba muganga yarabwiye ngo ibyabo ntibizakira. Haleluya. Ese hari abantu baba barazutse muri iri teraniro? Muhagarare hano tubiri. Haleluya. Muri 2021 maze kubyara umwana wanjye umwana wanjye afite icyumweru kimwe. Umutware wanjye yararwaye, arwara indwara y'umutwe, ararwara. Yahereye ku wa gatandatu arwaye, ajya muri repetition ariko atahambwira ko arwaye. Ku cyumweru ajya mu materaniro ariko ambwira ko umutwe utarakira. Ku wa mbere ajya kwa muganga, ajya muri prive, babura indwara, barapimye pe babura uburwayi, bamuha imiti y'umutwe. Maze gutaha utahanye umuti w'umutwe kandi watanze ibizami, paracetamol arayinywa ntiyagira icyo ikora. Bukeye asubira kwa muganga kuko yumvaga uko umunsi wagendaga muke umutwe warushagaho umutwe. Bwira ababyeyi banjye, ndabyibuka uwo munsi kwa kane mama yarabyumvise aza iwacu aramusengera arataha. Arangije, haleluya. Kuwa gatanu Imana ikora igitangaza. Haleluya, haleluya. Twararaga twicaye nshyiraho amazi, nshyiraho ibitambaro, nshyiraho nsenga. Akajya ambwira ngo ntabwo wasenze neza. Nkongera nkatangira, ati ongera ndumva bitaragenda neza. Nkongera, ariko n'uruhinja rugeneye ko rwose ijoro ryose amashereka yageze aho aragenda kubera kurara ndi maso. Haleluya. Ariko umugoroba, ijoro ryo ku wa gatanu, Imana ikora igitangaza. Ikoresha umufarumasiye uciriritse rwose, avanga imiti yo muri farumasi aratwoherereza. Marene niwo umugore wa Kane niwo wagiye kuyizana. Ayinyoye iryo joro arasinzira. Nyuma y'icyumweru cyose yarasinzira, asinzira, abyuka mu gitondo akubwira ko umutwe wakize. Icyo nshimiye Imana. Haleluya. Njyewe nari mfakaye muri maze icyumweru byari, ariko Imana yarahabaye. Haleluya. Ikintu nshimiye Imana, nyuma umubyeyi wanjye yarambwiye ati nubwo namusengeye nkataha ariko nanze kumuca intege, ariko njyewe nagiye mbona atari buramuke. Nzi ko nibugere mu rugo ukampamagara ngo birarangiye. Niko yambwiye umuntu amaze gukira. Ndashima Imana ko yakuye mu rupfu wacu. Yaratuzuye, Imana ishimwe. Haleluya. Nimufashe guha Imana icyubahiro. hanyuma
twitanze amatara adahari hano mwigisha hari n'ijambo amaze kutubwira kugira umumaro ngo natwe ntitwagenda tutagize umumaro nyuma yo kuzuka nyuma yo kutwongera iminsi yo kubaho sindindirije amaranata kandi mukunda abone muzaho Imana icyubahiro kugira ngo nzagire umumaro mu gihe gisa nk'iki hanyuma reka ko madamu agura amatara ashaka ayashaka sibyo itara rimwe 2023 yari yagiye mu nama natubwire amatara yose ye aguse kubera ko Imana yongeresheriwe iminsi yo kubaho. Haleluya. Kubera ko nyine hari izindi projet zikeneye amafaranga zihari tuguze amatara 10. kubera iyo ndi dirijana na madamu ni dirijana nimubyemera ubwo rero avuze ngo yaratuzuye ubwo ntitujya kure indirimbo ni yaratuzuye tugiye gukora sibyo turabyemeranya Joel dufashe akira ubuhanuzi yarakuzuye Yesu amen amen